isi hagiye habaho abategetsi b'ibihangaje mu mateka, bamwe bigaruriye isi, bamwe babasha kurangiza ubugizi bwa nabi bashyira ibihugu byabo mu bihe by'amahoro n'ituze, abandi babasha guhindura ibihugu byabo ndetse n'isi muri rusange ikaze. Dore abayobozi bakoze ibintu bidasanzwe mu mateka y'isi. Twihuse reka duhere ku mwanya wa 10. Nyamara ku mwanya wa 10 turasanga umugabo witwa Adolf Hitler. Uyu mugabo washinze ishyaka rya Nazi niwe uri inyuma ya jenoside yakorewe abayahudi mu ntambara ya kabiri y'isi yose, ariko n'umwe mu bayobozi b'ibihangaje babayeho ubwo yajyaga ku butegetsi. Ubudage bwari mu bihe bibi cyane kandi bukeneye umuyobozi nka Hitler. Uyu mugabo yafashe ibibazo byose Ubudage bwari bufite maze abasha akumvisha abaturage ko byose byatewe n'abayahudi. Byarangiye ashoje intambara ku isi yose mu 1939 ndetse ahabura gato ngo yigarurire. Ku mwanya wa 9 Odysseus. Odysseus yari umwami w'ikirwa cya Itaka cyo mu Bugiriki. Ubuhanga n'ubukorikori yari afite mu bijyanye n'intambara byatumye abasha kubeshya abatorojani mu ntambara ya Torojani, aho yubatse amafarasi mu biti agahishamo abasirikare be. Abatorojani bafashe ayo mafarasi abaje mu biti bayajyana mu murwa wabo, bituma Abagiriki binjira bitabagoye mu murwa wa Toroni ubusanzwe utaracengerwagamo. Odysseus kandi yabashije kongera kwigarurira ubwami bwe bwa Itaka nyuma yaho bwari bwarigaruriwe n'abanyagitugu abikunda, kandi abwisubiza wenyine nk'uko inkuru zifatwa n'imigani zamwanditseho zibivuga. Ku mwanya wa 8 Julius Caesar. Caesar wanamenyekanye nka Augustus yabaye umwami w'abami wa mbere wa Roma, ategeka kuva muri 27 mbere ya Yesu Kristo kugeza yishwe muri 14 nyuma ya Yesu. Ubutegetsi bwe bwazanye amahoro n'umutuzo bitari bisanzwe, yiswe Par Romana. Caesar yabashije kwigwizaho ububasha bwose, ariko ntibyamusabye gukoresha ibinyoma n'amasezerano atazasohoza nk'uko abamubanjirije babigenje. Ku mwanya wa 7 Alexander the Great. Uyu mugabo wabaye umwami wa Macedonia yamenyekanye cyane kubera ubuhanga bwe mu by'intambara. Ku mwanya wa 6 Joseph wa kabiri. Joseph wa kabiri yabaye umwami wa Roma kuva mu 1765 kugeza mu 1790, nk'uko ibi dukesha top10.net abikomeza kugenda abibivuga ngo Joseph wa kabiri ashobora kuba ari we muyobozi utarikundaga wabayeho mu by'ukuri. Yifurizaga ibyiza abaturage ndetse yaciye ubucakara no kuba ingaruzwa muheto. Ku mwanya wa 5 Gengis Khan. Khan we ngashobora kuba ari we mutegetsi w'umugore kurusha abandi wabayeho ku isi, ariko ni nawe wageze kuri ibyinshi kurusha abandi ku isi. Ku mwanya wa 4 umwamikazi Elizabeth wa mbere. Umwamikazi Elizabeth wa mbere yategetse Bwongereza na Ireland kuva mu 1558 kugeza igihe yapfiriye. Yagiye ahimbwa amazina menshi, harimo iryamenyekanye cyane ry'umwamikazi w'isugi Virgin Queen, kubera ko mu mitegekere ye atishingikirije ku mwami kandi akabasha kuyobora neza wenyine. Ku mwanya wa 3 Charlemagne. Charlemagne yari umwami wa Frank. Ubwami bwari
ubwami bwari bubumbiwemo ibice bimwe bisigaye ari iby'Ubudage n'Ubufaransa kuva muri 768 kugeza apfuye. Yageze kuri byinshi bituma aba umwe mu bagize urutonde kuko yaguye ubutaka bwe agashinga ubwami bwari bwiyiswe Frankish Empire. Ku mwanya wa kabiri Napoleon Bonaparte. Napoleon wa mbere yabaye umwami w'Ubufaransa, nyuma aba umwami w'abami. Napoleon yari umusirikare n'umunyapolitike w'umuhanga kandi yashyize itafari rinini kuri politike zo mu Burayi. Mu kinyejana cya 19 yabaye igihangange mu Burayi kubera ubuhanga bwe mu bijyanye n'intambara n'ubutasi. Yakomeje kuba icyamamare kugeza ubwo Ubufaransa bwigarurirwaga n'Uburusiya mu 1812, ariko ibyo yakoze n'amategeko yasize yiswe Napoleon Code yabaye ishingiro ry'imitegekere n'imikorere y'ubucamanza mu gihugu byinshi byo mu Burayi bw'Uburengerazuba. Ku mwanya wa mbere Abraham Lincoln. Lincoln yabaye perezida wa 16 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ayobora igihugu mu bihe bikomeye by'intambara hagati y'abaturage. Yabashije kubumbatira ubumwe bw'igihugu kuko iyo ataba we Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziba ari ibihugu bibiri. Yagize uruhare mu guteza imbere uburinganire ndetse akuraho ubucakara muri Amerika.